Radio umweyo munsi turi kuwa gatanu tariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka 2024. Kaba twinjiye muri studio za radio umwe nkuko bisanzwe nkaba nabwiye ko tuzajya duto tumanuka tujya muri geopolitique, tureba muri geopolitique ku bintu bihagaze mu karere k'ibiyaga bigari, bihagaze gute mu burasirazuba bwa Congo, bihagaze gute cyane cyane ko tubizi ko ibibazo birimo biba mu karere k'uburasirazuba bwa Afurika bijya kugenda bifi nk'aho bifite connection amavu cyangwa amamuko y'ibibazo ari amwe. Ibyo tugenda tugumya kugenda tubatererayo kamera dukubitayo ibitoroshi binini cyane kugira ngo ibiri mu mwijima byose habe umucyo, ubundi tuze tubabwira uko ibintu biba bihagaze. Banyarwandakazi, twakomeje tugenda dukurikira ibirimo biba mu burasirazuba bwa Congo. Izi ntambara zirimo zitegurwa byanze bikunze kandi zishobora kuzagarurwa aho zatangiririye, ntabangarikiririmo kubera ko abantu bakurikiranye urugendo rwa Minisitiri w'Intebe wa Congo Madamu Judith Kabera, yaravuze ati aka kababuro kose twatewe na RDF ya Paul Kagame. Baturage ba Congo mani, twababwira ngo mwihangane, tuzazisubiza, tuzazirwanira aho zaturutse. Ibi byose i Kigali bo barakataje rwose ngo bari mu matora, ibintu basa naho rwose aricyo kintu kimwe gutuma hari ari ikinya gituma basinzira, ariko barirengagiza abana b'abanyarwanda bo muri RDF barimo kugwa hariya ku rugamba, aho Kanyabayonga ikomeje kugenda yararika imirambo y'abasore y'abagabo ba RDF. Kaba intambara zimaze iminsi 19 zitangiye, aho Kanyabayonga yabaye Kanyabayonga ije yiyongera kuri Sake, nayo yaje kubahita n'abana benshi cyane. Tukaba twamuje kugenda tureba tubona ko ku misozi irimo kugenda igwaho bariya ba RDF 23, noneho hatangiye kugenda hagaragaramo n'abana b'abakobwa biyemeje gukurikira Kiringi Machine mu bushotoranyi cyangwa ubugizi bwa nayo bubajyana muri Congo kwibaye imitungo kandi igaruka ikaribwa na bashebuza. Haba ariko uno munsi naje tubuze guhita tuza muri Kenya, aho ibintu birimo bihaba bifitanye isano n'ibiri mu karere. Ibirimo kubera muri Kenya bikaba byakomeje gutitiza ubutegetsi bwa Kampala kwa Museveni, naho barimo baratitira cyane kubera ababizi neza ko urubyiruko rudafite akazi, urubyiruko rwinubira ukumara ku myaka 40 n'ingahe yose mu gihugu cya Uganda. Museveni nawe akaba aryamye amajanja kuko abizi neza ko ibi bintu birimo kuba muri Kenya bizagira ingaruka mu karere kose. Mu Rwanda naho ntago byahagaze kubera ko ibibazo birimo bivugwa muri Kenya ni nabyo bibazo bivugwa mu Rwanda. Tuagenda tureba similarity cyangwa se uburyo ibibazo biteye iyi myigaragambyo ikomeye cyane kandi igomba kuzava umuntu bita ruto muri ofisi, cyane cyane kubona ko niho byahinduye indi sura ubwo aho abadepite badesidaga kohereza ingabo ejo hashize kaba haraguye haratangiye kugwamo n'abantu. Imyigaragambyo ikaba yafashe ikindi cyerekezo, naho bahaye amasaha 48 umuntu bita ruto kuba yavuye muri ofisi ku mahoro batarinze kumwisangira ngo bamwisohorere. Ibi ni ibintu turimo tugenda tureba kandi umuntu bita ruto nawe ukabona ko yari yateye mu kirenge nk'icya Makisari. Aba ni abantu bakomeje kugenda bakorana na Paul Kagame. Murabizi yuko ubwo boherezwaga ingabo zo muri East Africa ngo zigende zigare umutekano muri Congo, umuntu bita ruto we yahise yigendera mu gitanda kimwe na Paul Kagame, ubundi batuma Eastern Africa itagira mu nshingano zayo zari zayijyanye. Mubabyibuka neza muribuka ko uwo bita Faci ubwo bari i Bujumbura, Faci mu maso ya ruto yabwiye uriya mujenerali wayoboye ingabo za Eastern Africa uwo bitaga Nyaga, kamubwira ati wa mugabo we, wa mujenerali we, mu byubahiro byawe ko wahawe misiyo yo kuza kugara umutekano muri Congo, tukaba tukubona birwa wite wifata ibifananyi wikuba ifananyi na bariya bawe iri ngoma bo muri 23, warahisemo kuba ingambanyi. Mu by'ukuri byagaragaraga ko mu by'ukuri ingabo za Kenya zaje zifite briefing bazagenderamo, kandi ni briefing yapo y'umuntu bita Museveni, umuntu bita ruto buriya kugera no ku butegetsi na yabishyigikiwemo yabifashwamo na Museveni. Kandi muko musange muzi umuntu bita Museveni kunagenda akina zino ntambara, nubwo abazirwana atazirimo ariko aziri inyuma ari we
manto wazo murabyibuka ubwo FPR yarwanaga zirya ntambara burya abantu bari kwaritira ari inyuma bari abasirikare ba Uganda yari PDF niyo yabaga iri ipiro nayo igira gute birya bibunda byose mwumvaga byatwikaga imisozi byashi za rebero za hose birya byose yari UPDF yari inyuma y'abasirikare ba FPR niyo mu ngubu zino ntambara zo muri Congo ejo bundi mwabonye ku musozi batwitse waje gutwikwa hari hariho bibunda bikomeye bya UPDF bakaba barabitwitse bakabitwikana n'abagande ba UPDF bari babirinze ejo bundi mukaba mwarabonye abazalendo barimo babikurura abo turi kumwe muri green box ngira ngo nagiye mbisangiza abantu aho noneho wa musozi wari wananiranye abazalendo bagiye kuvanayo ibyo bibunda binini cyane byari bimaze gutwikwa nyuma y'uko za drones zari zakoze attack mbi cyane yahitanye aba UPDF benshi cyane. Izi ntambara rero kaba twagiye kugenda tubona ko no ku rugamba agenda hagaragaramo n'abanyakenya. Ibi byose rero kaba ari uburyo bigaragara ko n'umuntu bita Ruto yaba yohereje ingabo z'abanyakenya mu buryo bw'ibanga. Ibi byose kandi twagiye tugenda tubona tukabona ko mu by'ukuri izi ntambara ziri muri Kenya turimo tubona imyigambyo ikomeye cyane. Bakaba barimo barega umuntu bita Ruto ibintu bikomeye cyane ko ubutegetsi bwiwe bwaje bugahita butangira gukora ibintu ngo bitageze bibaho kugeza kuva muri buryo aba barimo kwigaragambya bavuga bati ibi bintu bimeze nko mu 1961 na mbere yaho mu gihe cy'abakoloni nicyo gihe bipashije muremure cyane bakora ibintu by'imishinga baguza ibiki byose barangije bananirwa kwishyura barangije bagasaba abaturage ngo nibishyure. Ibi rero noneho tugenda tureba ingingo kuri imwe mbereka n'uburyo bifite aho bihuriye n'ibyo mu Rwanda. Ibintu uru rubyiruko rwo muri Kenya rurimo kuzamura hejuru busaba ubutegetsi kuvaho kugira ngo hajye ubutegetsi bushoboye exactement ni kopi kore y'ibyo mu Rwanda. Urabona ko neza neza ibiri hariya muri Kenya n'ibyo biri mu Rwanda nubwo n'aba Abanyarwanda bo bitwaza ko ngo babafatiyeho inkoni y'icyuma ariko urabona ko bari abanyakenya badatinya kujya ku rugamba ubundi bagahangana n'umwanzi kandi ukabona ko byanze bikunze ko bizagenda kose uru rugamba bazarutsinda. Sindimo kubona uburyo umuntu bita Ruto azasimbuka inkubi ya demokarasi inkubi y'urubyiruko rurimo guhanira ko ibintu byahinduka ibi nabyo byakagombye kuba biba mu Rwanda. Mu bintu barimo kurega Ruto harimo ngo gushyiraho gahunda zidashoboye. Gushyiraho gahunda zidashoboye ni izihe? Ni ukujya gufata ayo madeni bagiye gufata mu Bushinwa badashoboye kwishyura noneho bakajya muri za IMF ariyo Banki Mondiale bakajya gushakayo ayo mafaranga barangiza yagera mu bihugu byabo bakayarya bakayashyira mu mifuka bakigwizaho imitungo bakigwizaho ibimodoka bakigwizaho amadege andi bakayiba bakajya kuyahisha mu mabanki yo hanze. Ibi nabyo niko bimeze no mu Rwanda. Paul Kagame igihugu yagishyize mu madeni aka kanya tuvugana igihugu cy'u Rwanda gifite ideni rya biliyoni 550 mu myaka amaze ku butegetsi. Mu gihe ingengo y'imari y'u Rwanda hari biliyoni 440 inguzanyo Paul Kagame na guverinoma ye bafashe ni biliyoni 550 azishyurwa nande azavahe? Ayo mafaranga se ahubwo yagiye hehe? Ariyo bazana barangiza akagenda kubaka nka arena ya miliyoni 60 cyangwa akagenda akavugurura nka sitade wenda kuri miliyoni 100 tuvuge kugira ngo ahumye mu maso za biliyoni 550 baba barafashe mu mishinga itaginagerwaho. Kuko niyo mubyibuka neza mwibuke nk'umuntu bita James Musoni ku rugomero rwa Karara aho yagombaga kubaka urugomero rwatwaye za miliyari amafaranga akaribwa n'urugomero ntirukore ariko Kagame akaba yaramuhembye kuba ambasaderi muri Zimbabwe. Ibi bari kwereka ko amafaranga baba barayasangiye kuko twese twari tubizi neza ko umuntu Musoni James Musoni yari somambike wa Paul Kagame n'umuryango we bigaragara ko ayo mafaranga baba barayasangiye bose. Ibi ngibi rero bikaba bikwereka ko urubyiruko rwo muri Kenya rushinja guverinoma ya Ruto gushyiraho gahunda zidashoboye badashobora kwishyuza. Na Paul Kagame niko ameze ashyiraho gahunda zidashobotse abanyarwanda leta bidashobora kwishyura. Iyi ngibi nko kugura amadege ya Rwanda Air kuva imyaka Rwanda Air imaze
ntashobora kukubwira icyo yagezeho uretse kuba zitwara abicanyi bagiye ngo kutwica ngo duceceke. Nta kindi, kubaka ibintu by'amahoteli nayo azahomba. Aka kanya amahoteli arenga 120 mu Rwanda, ayo yose ari ku isoko, baranaraciye barumira baraceceka. Iyo nizo ubona barimo kurega Ruto gushyiraho gahunda zidashoboye. Ni izi ngizi za Paul Kagame n'ubundi azana mu Rwanda agashyiraho ibintu bidashoboye bidashoboka, bakaza kubabwira ngo gari ya moshi mwategereje mwarayibuze. Ikindi cya kabiri, barimo gushinja ubutegetsi bwa Ruto ngo agatsiko k'indyarya, agatsiko k'indyarya kikubira byose. Banyarwanda, Banyarwandakazi, iyi ni fotokopi y'ikibazo kiri mu Rwanda. Uru rubyiruko rwo muri Kenya ruti agatsiko k'indyarya kikubiye byose. Mu Rwanda ni uko, hari indatwa zikubiye byose, ziri mu butegetsi, ziri mu bintu byose, zafashe amasoko yose, ndetse kugeza nubwo noneho ubona ko no kumanuka kugera umutuzo wo hasi hose baba barabifashe. Iki kintu nacyo nagitinzeho ndareba uburyo ibi barimo kurega Ruto agatsiko k'indyarya kabeshyabeshya abantu ngo bari mu iterambere, ngo bari mu gutera imbere, bari mu biki, barimo kubaka igihugu bagira gute, ariko ibintu byikubiwe n'agatsiko k'abantu bakeya. Nabaha urugero, aka kanya mugiye mukagira ahantu bita hariya za Nyarutarama ukareba abantu bahatuye, wasanga ari abantu bamwe, indatwa zimwe, famiye zimwe, usanga ari abantu ni abajenerali nibo bahatuye, ugasanga abo badepite benshi ni abakazinzi, ni aba anti, ugasanga nibo ba meya, ugasanga abo bana babo cyangwa abagore babo bari mu mabanki, nibo bafite imyanya ikomeye ahantu hose mu bucuruzi, nibo babona izo za tenda zose. Ukabantu ukagenda ukabasanga bari mu gice kimwe kiyobora kinihariye ubutegetsi, ubukungu bw'igihugu. Iki ni kiri mu cyo barimo kurega Ruto, agatsiko k'indyarya kibumbiye byose, kikubiye byose. Iki exactement nibyo dufite mu Rwanda. Mu Rwanda hari igice cy'abantu, abantu bake, agatsiko k'indyarya, abantu bakeya cyane bafite icyo bahuriyeho. Abenshi ni abafamiliye, abenshi bafite icyo bagiye bahuriyeho mu miryango, bagiye bakiharira kiriya gihugu cyacu, za biliyoni zose baba baragiye kuguza aribo bagaruka bagashyira mu mifuka yabo, barangiza bakajya kunyanyasa rubanda. Ikindi cya gatatu, barimo gushinja ubutegetsi bwa Ruto kwakira amafaranga y'abadiaspora. Iyi ni fotokopi, ni fotokopi neza neza ikibazo kiri mu Rwanda. Murabona mu Rwanda naho amafaranga y'abadiaspora nyuma yo gutwara y'abaturage baba baragiye kuguza, ubyumve neza, iyo guverinoma igiye kuguza amafaranga igenda ivuga ko abaturage iyobora aribo bazayishyura. Iyo ageze mu gihugu bakayafata bakayikubitira mu mishinga yabo, mbereke ko harimo na ruswa. Muzajya mubona bariya abadepite bose, bariya abategetsi bakomeye bose bategekwa kugura bya bimodoka bikomeye. Ese ninde ufite isoko ryo kubizana? Ni umuhungu wa Kagame. Ese ninde ufite isoko ryo kubizanira ama pièces de rechange cyangwa ucuruza essence na ibikomoka kuri peteroli bizitwara? Uzasanga ari Gatera ukorera umuryango wa Paul Kagame. Ako niko kagatsiko ryarya kagenda kakiharirira ibintu byose. Icyo kibazo rero cyo kiri hariya muri Kenya ni nacyo kiri mu Rwanda, ni fotokopi identique. Ikindi kibazo barimo gushinja buriya butegetsi ni ugucura amafaranga. Exactement, ni nabyo biri mu Rwanda. Mu Rwanda ho kariya gatsiko gacura amafaranga, usibye ko byo nta n'icyantangaza ko kuko umuntu wa Paul Kagame we niba yarayacuze akiri Claude Kampala mu Kampala akiri umwana muto cyane, uyu munsi wa none yabonye guverinoma agira imprimori agira imbaraga zose, niwe ufite ekonomi yiwe kuyacura byo murumva ko rwose ntabwo ari ikibazo cyane. Ubundi bakajugunya ibicupuri muri rubanda, ariko ya madevize mazima yose bakayakubita mu mifuka, ubundi bukajya kwigurira amazu hanze. Aho turimo kubona bariya abayobozi bose, ka gatsiko k'indyarya karimo kugenda kwigurira amazu za Canada, bigurira amazu za Amerika, za Burayi, za Katari, za Dubai. Turimo tugenda tubikurikiranaho bari abantu bo mu ndatwa. Iyo mvuze indatwa mujye mubyumva, niko ka gatsiko k'indyarya aba banyakenya urubyiruko rurimo gushinja bariya abantu. Ariko twebwe urubyiruko byo rwacu tukaba turimo kurubona baruhatira gufata ubufurage bwa FPR ngo bajye kuzunguza ngo ubu ngo bayeho neza, ariko ibi ntabwo babitekereza kubera ko babagize ibifobagane barangije kuboza mu mutwe. Ariko ubona ko abantu batekereza nk'abo mu rukenyero ya rubyiruko ukoze ibintu bikomeye cyane,
ibintu bikomeye cyane turimo tubona ko byanze bikunze bizagira ingaruka mu karere kose. Ikindi barimo gushinja ubutegetsi bwa Ruto, hakaba hariho ibyo bita ngo ati muragenda mukikubira byose igihugu cyarangiza kugira ikibazo cy'amafaranga kwishyura ibyo mwaba mwarafashe mukadukira muri rubanda muzamura amataxi. Nibyo biriho mu Rwanda. Mu Rwanda naho mubona ko bazamura taxi uko bashaka kugeza n'ubwo ibishyimbo byavuye kuri 400 500 bikaba bigeze ku 2000. Ibi ni ibintu abantu bazi ko ibiciro mu Rwanda byikubye kabiri. Ntabwo byikubye kabiri kubera ko byabuze, byikubye kabiri kubera ko ya mafaranga yagujijwe yageze mu ndatwa ziyakubita iposhi, bohereza abana n'abagore babo kujya kwigura ayo zavira hanze, ahasigaye bakahisha mu bihugu bitandukanye, aho turabizi aho bayahishe hose, barangiza igihe cyo kwishyura cyagera bakazamura imisoro muri rubanda, akaba ariho batangira kwikorera imizigo, kandi amafaranga indatwa zo ariyo zirwa ziguramo amamodoka ahenze. Aho usanga mu Rwanda umwana wa Kagame Ange agendera modoka ya miliyoni 800, usanga umwana we nka Ivan afite isaha ya miliyoni 400, ugasanga yaguze inzu hano California ya miliyari 10, ariko atembera mu ndege. Kandi ibi byose ni imisoro y'Abanyarwanda. Ibi byose ni byo ubona birimo guteza ibibazo hariya muri Kenya. Ikindi bamurega harimo ngo ibi byose bakabikoreza polisi bakazikora, barangiza noneho bakajya gutera abacuruzi ba nyagupfa bahora baba bigerageza kugira ngo ariko batunge imiryango yabo. Ibi byose kuko nibyo tugaruka tukareba mu Rwanda, aho Kagame yateye mu mitungo ya ba Rwigara, agatwara amatabi, agatwara imitungo ya ba Rujugiro za UTC, akaba yinjiye muri za radi muri za Soras ya Moranyi, akaba arayitwaye bakahita bayita ngo ni za Radiant n'ibiki byose. Ukaba tukareba mu bantu bari muri transiporo, ukabona bisamo umuhungu we Cyomoro kubera ko yazanyemo za rotiko bafatanyije byensire na bariya bo muri RTFC, bariya bo muri bariya abo bita ba dodo ni transiporos, bakaba barayifite. Ibi byose ubona ko nibyo bagomba kugaruka, ibyo bintu byose muri domene zose mu buzima bw'igihugu, ukaza ugasanga za ndatwa n'agatsiko k'indyarya ko hejuru urubyiruko rwa Kenya rurimo kwamagana, no mu Rwanda ni fotokopi kore fotokopi identike. Birasa neza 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 ibirimo kwamaganwa hariya, birasa n'ibiri mu Rwanda. Bakonya bavuga ngo barangiza ngo bagatungurwa no kubona abayobozi bo ntacyo bakora ku bibazo biba bihari. Ibi nibyo tujya tuvuga, wareba no mu Rwanda kuko nawe ugasanga abayobozi bose baracecetse, kandi za gatsiko k'indatwa karagenda kajya gushaka amadeni za biliyoni zikinjira, zamara kwinjira bagafatamo ibyo bashaka, ibisigaye bakagenda bagapfundikira mu kanwa ka bariya abadepite, bariya abasenateri, bakabagurizwa bakabagira imbohe z'ibyo babaha, kubera ko iyo baguhaye irya nzu y'ideni bakaguha iriya modoka vewiti y'ideni, abana bakigira ku madeni, harya baba bagufashe icyo bavuze utera hejuru ugashyigikira, ubundi kagusaba kujya muri rubanda kuvuga ngo Excellency Paul Kagame nk'uko mu kwibona mu matora. Ibi byose we niko bimeze. Natwe mu Rwanda dutangazwa no kubona buri munsi, nkunda kuvuga ngo biriya bifobagane bari abadepite bari abasenateri bari abajenerali dufitanye urubanza, mba mfite impamvu nkunda kubivuga. Ibi bintu byo muri Kenya bimwe birampa imbaraga cyane, nkunze kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose bari abadepite bari abasenateri bari abajenerali dufitanye urubanza. Ibi byose nkeka ko abanyarwanda batangiye kugenda babibona. Banyarwanda, abanyarwanda kazi rubyiruko, ibi byose dukora ntabwo tubyikorera twebwe, cyangwa ngo tubere ko amadeni Paul Kagame yafashe aya mafaranga aka kanya, nk'uko u Rwanda rufite ideni rya biliyoni 500 mutanazi mutanavuga, barangiza bakabashukishamo ngo yavuguruye stade yubatswe na Habyarimana, yarangiza akabashukisha ibishuka abaja by'indege azajugunya akigenzura kuko amafaranga kashi yayibikiye ibindi akabifinansinga, akabashukisha ibintu by'amayetaje bazamura ejo bundi kugira ngo abe babeshyeshya ngo kiratera imbere, ariko za biliyoni zibarazitwaye bakabayo barimo bigurira amazu muri za Canada, muri za Vancouver, muri za Alberta, muri za Toronto, muri za Montreal, bigurira amazu muri Amerika, bigurira amazu i Burayi, bigurira amazu za Dubai, za South Africa, bajya muri za Katari hose. Ibi byose abari abategetsi bose ibyo bakora tuba tubireba, kandi ni agatsiko k'abantu bakeya. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri ibyo barimo
rega Ruto na guverinoma yiwe ni byo biri mu gihugu cy'u Rwanda, ariko abanyarwanda bo kubera ko babagize ibifobagane bose barimo baruka ngo mu matora y'umuntu warangije kubashyira mu bukene bw'akarande, abantu bapfira mu mibyigano kuberamo n'inzara, kubyutsa abantu saa munani z'ijoro ngo bajye gutegereza umuntu uzaza saa sita. Kenshi na kenshi bana burayi hamwe bashobora no kugwamo bakagwa isari bose ubona no gupfa bapfuye muri byo utagira ngo ni ibiki byose. Akaba turimo kugenda tubona ko ibintu bikomeye, imyigaragambyo twabonye, umva ko abanyarwanda dusubira inyuma nkabere ku buryo ibibazo biri muri Kenya by'urubyiruko rurimo rwerekana ni nabyo agatsiko k'indyarya gatunze ibintu byose, kinjiye mu myanya ikomeye mu bucuruzi by'amafaranga, ibintu byose biraza ugasanga donc nibo bayobozi, abana babo cyangwa abakwe babo cyangwa bakazana babo nibo bafite amatenda, birongera bakadubura bakadubura bagacajinga leta, kandi ibyo byose bikazagaruka bikishyurwa n'abanyarwanda. Ibi byose abanyarwanda ntabwo babizi, tukabivuga tuti abanyarwandakazi munangira mugaragaza ko mutabirimo, ni agatsiko k'indatwa k'abantu bakeya, ari ko kagatsiko k'indyarya b'abanyakenya barimo bavuga, ariko abanyarwanda kuba batayibona bakirwa mwiruka inyuma ngo barimo ngo baratora bagira gute, ariko ibi byose ariko baba batirengagiza ko hirya y'ibi byose hari intambara iri muri Kongo imutegereje. Biraza kugenda gute abanyarwanda? Bizi neza ko Kagame abizi neza ko ibi bintu birimo kuba muri Kenya bizagira ingaruka ku butegetsi bwa Paul Kagame, nubwo yisanganiwe iby'ikibazo cyo muri Congo Faci ari hafi kumwereka ko kwigira umufezi Erdogere bamubeshye mu gihe runaka byarakunze, ariko uyu munsi wa none ku ntwaro ya Faci byaranze. Banyarwanda, banyarwandakazi, kadusimbuke tujye hariya muri burasirazuba bwa Congo turebe uko imyiteguro irimo kugenda yitegurwa, kuko urugamba nyirizina ruri butangira. Ingabo za SADC UN yarangije kudesida ko izigomba kongererwa ubushobozi, ibi ngibi bishatse kuvuga ko bataje gukina, ndetse nabyo nkunda kuvuga ngo na Uganda na Museveni ninjira mu izi ntambara bazajyana. Izi ntambara zirimo zagenda zifata shape, narababwiraga ngo batabizi twe izi ntambara tuzirebera mu buryo bwaguye bwa jeopolitike y'akarere. Hari abibwiraga ko babona ko na Kagame arimo kujya guhuruza abaturage bose ku ngufu ngo baze berekane ko akunzwe, kubera ko hanze aha ngaha noneho mu buryo international, mu buryo mpuzamahanga, izi za Rwanda classify zanjye kumukubita hasi. Tugenda tubona ibintu birimo bigenda bitambuka, abakunda gukurikirana ibiganiro ya process of ga Dr. process wagina mugena mubibona, izi platform munazimo zigenda zifunguka ni hejuru ya diplomasi tuba twaragiye dukina hasi hejuru. Tukumya dushimira nabo bose baba muri MRCD n'abafatanyabikorwa babo ariyo RRM ndetse na PDR Humure, ndetse tukumya n'abandi nabo mu yandi mashyaka na za societe civile zikomeza kugenda zinyura hasi hejuru aho umuntu hose ashoboye, ko tubizi neza ko gushyira hamwe kwacu ariko kuzatuma twirukana kiriya gitugu cya Kigali. Umunyagitugu arimo arabibona ko iminsi y'abanyagitugu irimo kugenda ishira, tukaba turi mu ntambara zikomeye. Rero aho umuntu bita Putin yabwiye abanyaburayi ati nzakangura abanyafurika bamenye ibibakorerwa, hari abataba babyumva ngo excellence arakomeye, ako Paul Kagame arimo arabona ibisubizo. Niba Ruto ashobora guhura ikibazo nk'iki ngiki ari bari mu gitanda kimwe n'aba ba Museveni, iyi triangle yabo ngo bashaka kubaka niba ari Himarandi Himatutsirandi, ngibi ni kote z'umuhungu General umuhungu wa Museveni yabiririmbaga, mubyumva ko bashaka gufata Congo bakayigiramo Tutsirandi Himatutsirandi Empire. Ibi byose rero utagira ngo ni ibintu biba byaraje bivuye mu kirere, turabizi twese ko ari ibi byose, twese turabizi neza ko ari ibintu biba byaragiye bikorwa n'aba bantu bose aba imperialiste. Nyamuna kubabwira ngo ngize intambara za Paul Kagame abamo wahisemo kuba umukozi w'aba imperialiste, nimubonera uto baramujyanye muri Amerika ejo bundi ukabona uto Biden amwicaza muri irya ntebe ngo mugire ngo biriba inyuma ibyo basinye ntabwo mubizi, ariko nkwereka ko aka kanya birimo kubera muri Kenya muntu bita Kagame ashobora kubihomberamo. Yakomeje kugenda yivuna ku Batanzania, abonye ko bajyanye ibibazo na Tanzania ku bintu binyuraho hariya. Twe turabizi neza ko hari amakontineri menshi ibihumbi yafatiwe muri Tanzania yarapakiye intwaro, Tanzania ikababwira bati mutubwire iyo zigana, ko kuri folding paper ko handitseho ko ari ibikoresho byagombaga kuza muri ya nama ya Commonwealth,
ariko barabeshye ngo ni ibikoresho bizakoramo, ariko hari hapakiyemo intwaro zagombaga kujya gukora za ntambara zo muri Congo. Ibyo byarafashwe na n'uyu munsi wa none negotiation ntacyo zagezeho. Kuko ariyo mpamvu bari bavuze bati ubwo Tanzania itangiye gutugura kunyuzaho ibikoresho byacu by'intambara, reka dukoreshe umucuti wacu ruto bizajya binyura mu Mombasa. None naho urabona ko ibintu bimeze, ntabwo nkeka ko biriya mfaveri ya Paul Kagame. Ibyo ndabereka ko izi ntambara zose ni intambara za ba imperialiste turimo tugenda turwana nazo, ariko abatarayibonaga nizere ko mutangiye kubona. Mwe nababwiraga nti mu buryo bwagutse muri geopolitike ntabwo tubirebera muri Rwanda gusa, ikibazo kiri mu karere kose kandi kiri bujya gukemuka. Rero twakomeje kugenda tubona ko FIDES nayo n'abafatanyabikorwa bakomeje kugenda bagura ibikorwa byabo, bitegura intambara ikomeye cyane. Ejo bundi twarabonye Premier Ministre Judith avuga ati iyi ntambara tuzayirwanira aho yaturutse. Banyarwanda, Kigali barazi icyo yavuze. Urebye ku gipimo RDF irimo gufishirizaho abasirikare, nta rugamba rwari rwagera ku butaka bw'u Rwanda. Urebye igipimo RDF M23 barimo gupfiraho, nta ntambara irambuka umupaka, bakirimo kwiturana hasi n'abazalendo. Wazalendo barangije kuvamo ba special force, barakora ama operasiyo bakabazamukana imisozi bakagira gute? Umusozi wa Ndumba uyu munsi ubu tuvugana baravuga ko abagera kuri 600 bahitiwe mwino minsi ibiri. Umusozi wa Ndumba barawuzi, umusozi wa Ndumba usize ababyeyi benshi cyane babaye incike, babaye bapfakazi. Ariko Kigali wagira nta kibazo, ntabyo babona rwose, bafite ubufurage barimo barazunguza. Ariko ibigiye kuza ni za ndagu za magayane, ni za ndagu za Nyirabiyoro uko zavuzwe, birimo biragenda bishyira mu bikorwa. Wagira ngo mubita Paul Kagame izi ntambara ziteje ashaka kugira ngo arwanye indagu za magayane na Nyirabiyoro, kuko uko byavuzwe niko birimo kugenda bigaruka. Bamwe bamushyize ku butegetsi, ibyo byavuzwe na Magaye na Nyirabiyoro ati baruta uko bazamushyira ku butegetsi ni nabo bazafata iya mbere kumuvana ku butegetsi. Murabibona ngo hari umusaza w'urusage ngo uzamanuka, abagize gutya umwami baramwishe kugira ngo arebe ko arwana n'izo ndagu, afite asaba n'umurambo wiwe kuwutwara mu Rwanda. Imiti bari bamusabyemo si inyiza, abo bapfumu bavana muri za Gine Konakiri hose. Arangije yanga no kujya kumushyingura kandi ari mwene wabo. Ibi byose mwarabibonye Abanyarwanda, muraceceka. Niyo mpamvu dukora tubabwira ngo izi ntambara za Paul Kagame muri Congo, nk'uko nkunda kubabwira ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marshal, yayitsindwa agapfukamira uwo bari bahanganye. Ako nk'uko tubizi ko Kagame ari ikigwari, ibyo ntabwo yabikora. Abanyarwanda baracecetse. Aho nta kirimo kuba ibyo tubamenyesha. Iyi ntambara Paul Kagame yatangiye, narabwiye ngo ikibazo cyo mu karere kiri mu Rwanda. Kagame amutaye umuntu w'umugabo, yava mu bintu bya ndiga, bagahamagara abanyarwanda muri opozisiyo tukaganira tugashaka umuti w'igisubizo cy'iki kibazo. Sino mwabonye ukuntu Ruto arimo kurira, bamuhaye karantibite byagenda gute? Kuko arimo kugenda yica abantu, kuko ariko noneho tansi irimo kugenda izamuka. Urabona ukuntu kariyeri umuntu ipfa. Paul Kagame nawe yarazamutse aratumbagira, wa kind of guy agira gute? Arangije Felix Mpindabukuru amuhereje byose agize gute? Atereka noneho musabe no kujya mu cyumba. Uzi guha ikaze mu nzu yawe umuntu yarangiza akagusaba no kujya mu gitanda n'umugore wawe? Nibyo yashatse? Kuko akaba agiye kubura byose nk'ingati imene. Muribuka umuntu bita Blinken, secretaire d'etat wa Amerika, azi Kigali, yamusabye ibintu bine. Yambwiye ati Kagame, tubanye neza, twari twarabanye neza, twarakubatse, turagusaba ibintu bine. Vana ingabo zawe muri Congo, fungura umuntu bita Rusesabagina, fungura imfungwa za politiki, ufungure n'urubuga rwa politiki. Mugabo ngo ngiye ngo sese bagenda ngo ntabwo namutanga keretse banteye. Hashize 2 weeks twumva ngo urumva ngo n'abajenosideri twarabarekuye ngo nayo turamurekuje. Pressure. Ati pressure, pressure hano. Mu kanya gatoya yagiye gusaba Katari ngo nyamuneka muze muntwarire inyamaswa nateruye, ntabwo ari injangwe, ndabona yambanye ingwe. Murabyibuka uko byagenze Abanyarwanda? Ba Banyarwanda yabwiye ngo nta pressure hano, ngo kandi ngo keretse Amerika nimutera. Byaje kugenda gute?
mbereka ko ibi byose Paul Kagame izi ntambara arimo yiyemeje ko umukozi w'aba matsi bihugu ba imperialiste bashaka kugumya guteza umutekano muke muri Congo kugira ko agatsiko k'indyarya ka gatsiko k'indyarya kayoboye igihugu kikubiye byose mu gihugu gakomeze gutungira mu maraso ya bene kanyarwanda batwarwa mu izo ntambara banyarwanda nyarwandakazi nyamara muterera amaso muri Kenya murebe ikirundi rubyiruko rurimo gukora rubyiruko rw'u Rwanda nakomeje kureba mbareba ukuntu murimo gukurikira se kibimo mukurikira munyagitugu n'ubupankarde mwirengagiza ko iyi myenda bafata abana babo n'abagore babo n'ibibakomokaho byose igihe bo bazifatira indege bajye kuba muri ya mitamenwa baguze i Burayi baguze muri Canada baguze hehe habarimo ndimo kubona bafite amazu 20 30 buri nzu ihagaze miliyoni n'igice y'idolari banyarwanda mukanure muve mukanguke abanyagitugu bo barimo barashaka bazapfana nabo mu izi ntambara zabo barushaho kwigwizaho imitungo ariyo mpamvu tuvuga ngo izi ntambara zigiye kwinjira mu Rwanda habagira ngo ni imikino ariko ikigaragara cyo ni uko SADC yakomeje kongera abasirikare benshi cyane ibikoresho byinshi cyane Congo nayo iri stand by sinzi ntawuzi umunsi ntawuzi ibyari ariko uyu mugabo Paul Kagame ukomeza kunangira uretse kuzakurira abanyarwanda ikibi ariko abanyarwanda navuga ngo dufite inyama mbi y'umutima aho tudatekereza abantu bose babaye ibifobagane bagakurikira umuntu w'umusazi si ubwa mbere mu Rwanda tugira abasazi nka Kagame tugeze kugira uwo bitaga Yuhi Mazimpaka yagize gutya yicira umuhungu ngo yari umusizi akaba n'umusizi yari umusazi akaba n'umusizi akaba n'umwana amaze kwicira umuhungu we nibwo yahimbye cya gisigo yise ngo sinzongera gukunda ukundi asanze bamubeshye kandi uwo yishe yari yamwishe Kagame nawe rero bano bakabare baragenda mukubitamo ibintu ngo ukuntu bagiye gufata Kongo baka noneho bakayobora 100% ibyemezo bya Kongo byose bigomba gufatirwa i Kigali fata najya utari yamuhaye aho ukabona ko umuntu utafasha yamubwiye ati barakubeshye kwibeshya ko umufezi Rudogeri barakubeshye amashuri babyigishirizamo nanjye nzohereza y'abakongomani bagende bayige kandi noneho baziga kurusha ibyo mwebwe bize uretse ko kumwebwe mwize kuba bicanye no kwicana gusa nge nzabigisha uko bakunda igihugu n'uko bashobora kurwanira umugabane wose wa Afurika ibi byose mugiye kwibona Kagame azava ku butegetsi nabi abanyarwanda bari aho ngaho ariko ndabizi ko bose baryamiriye amajanja rubyiruko rw'abanyarwanda murebe irimo kuba muri Kenya fotokopi identike nayibasomeye ibisigaye nabyo mwirebera kandi mushishoze kubera ko ibiri inyuma birahanda banyarwanda nyarwandakazi turimo turinjira aho barimo barwana ngo nibyo amatora 15 z'ukwa karindwi amatora arimo gutuma baburiza baburi ba ba ndonko kuvuga ngo kubuzabuza kubuzabuza twa babyitaga gukera kera barimo bashaka ahantu baba barangarijemo abanyarwanda nicyo kintu barimo barimo barareba ahantu abanyarwanda bababuzabuza kugira ngo bababuzabuza kugira ngo bo bagumyeho barebe ko bagumaho kabiri cyangwa gatatu ariko ibi byose ntababwira ngo iyi ni umuyaga iyi ni impinduka ya Monsieur Putine bimwe yabwira ati ngiye abanyafurika nzabafungura amaso bari abayobozi birwa b'abanyanyasa abaturage bazamenye ibibakorerwa ayo madeni bajya gufata yishyurwa n'abanyarwanda barangiza bakazamura imisoro kuko Kagame akaza ngo ugende ashaka kwimura extending green hills yanjye amashuri yanjye ukajya muri banyahe hariya kango niyo mbere ya kabiri abaturage 600 bagasenya bakajugunya mu muhanda abaturage b'abanyarwanda bagaceceka mu iterambere ngo no kubavana mu manegeka bakajya za gatsata bagasenya bakajya ku murindi bagasenya ikajya kuhariya bagasenya inzu ya Rwigara miliyoni 40 z'idolari bagashyira hasi n'ahandi henshi cyane murabizi iyo uri umubwira ngo ni ka gatsiko k'indyarya za ndakwa ba bantu bamwe kandi usanga bafite aho bapfana ubona ari cycle zimwe zigenda zikurikirana ugasanga umuntu ni ministre musaza we ni generali nyirasenge ni secretaire d'etat hariya ababyara batanu ni abakoloneli abaninsi babo 12 barakora mu mabanki akomeye nibo bakuyobora ibigo bikomeye cyane niko tw'indyarya dufite aho duhuriye mu kurya imitungo y'igihugu ubundi bananirwa kwishyura bakavuga ngo abaturage nibazamura imisoro ibishyimbo bizamuke ibigori bizamuke noneho babona uko bishyura bati muzane mitiwere bakagenda gusaba imfashanyo hanze baba bayibonye
amafaranga yose bavanamo yose bakayajyana muri bindi byananiye kwishyura. Ibi byose abanyarwanda mubirebe, kuko ndabizi ko turi muri revolusiyo. Buri munsi narabwiraga ngo insinzi iri kuri side yacu. Ibi ntabwo nababeshye. Ikintu bita revolusiyo kigenda buhoro. Abazi situwari ya Alexandre uko byamugendekeye, Ruto bisabye ko azamura imisoro kubera za biliyoni baba barafashe, akigwizaho ibimodoka byiza cyane, nawe asigaye atembera mu ndege n'umuryango we zihenze cyane, private jet banatwitse exactement ni nk'uko Kagame nawe abigenza. Kagame afite imodoka byinshi bihenze bya Mercedes bitandatu bihagaze miliyoni ntazi umubare z'amadolari, za Volvo mu ntazi umubare w'amadolari, yibitseho amabenzi ntazi umubare w'amadolari, yibitseho indege eshatu ma miliyoni menshi cyane. Mwene Rutagambwa yarasanze kuri akawunti se nta kintu yamusigiyeho. Ayo yose ni amafaranga y'abanyarwanda baba bidumburamo, baba baryohamo, bari abategetsi bose mubona. Nkaba mbabwira ngo banyarwanda muhaguruke, muhanire uburenganzira bwanyu. Mwe murabireba. Ndimo ndakurikirana muri Uganda naho Museveni arimo arahumekera mu kwa kwe akora abizi ko iriya nkubi iriyo muri Kenya ntabwo izasiga Uganda. Ntizanabura kuza i Kigali. Tuseke ko ibyo Kigali byo byahumiye ku mirari n'intambara ya Congo, anytime ishobora kugera i Kigali. Mwe murabibona. Igihugu kiragoswe. Tanzania bari mu ntambara na Kagame, Uburundi mu ntambara na Kagame, Kongo mu ntambara na Kagame, Sadeke yose mu ntambara na Kagame. Sese bwa Kagame ushobora kuba buri ku minsi kandi buzaba bufindo. Katafata ingewe izi mbeba ndaza kuba nzikurura mu nani muri kaburimbo Tripoli, kandi kanya gato bamuvanye munsi y'ikiraro. Umuntu bita Saddam Hussein ati njye Abanyamerika mfite abasirikare 360 b'abagarde republike bakomeye cyane, turaza kuba twesura na hano tubatwikira muri Baghdad. Bamuvanye mu mwobo. N'uyu Kagame mubona, Judith yavuze ati intambara tuzazitwara i Kigali. Ushobora gusanga bombe ya mbere ishobora kuzahabwa munsi Paul Kagame yabaye nka Idi Amin, agahamagara umuntu bita Mubarak na Kabarebe ati mwe mugihe yari yacyanika mworganizing urugamba ndaje ngiye Katari. Akazagenda Kagame na ka radio arimo yumva radio ubumwe aho urugamba rugeze. Banyarwanda ntimuzatungurwe kandi ibintu muzabibona. Twarababwiye ngo iyi ntambara twanyujije ahantu hakomeye, twanyuje muri diplomasi, tuyinyuza ahantu hose hashoboka. Umunyagitugu yari azi ko tutagera, ariko uyu munsi wa none twarafunguriwe n'ikimenyimenyi, dusigaye tugera aho adashobora kugera. Mwanabibonye kuri France 24 umunyamakuru amubwira ati uko gukandamiza rubanda, kuburirwa irengero, kwica no gufunga, iyo kiringi mashini ni wowe iri inyuma. Umugabo yarakanagujwe akaraba intoki agira gute. None reka mbabwire Banyarwanda, iki ni iki cyita rusange kizaregwa abantu bose bafatanyije n'iyi ngoma mu kunyanyasa, mu kwica Abanyarwanda? Abo bose rwo bafungirwa muri za safe house, birirwa bicwa batwaraga ibyabo, bagira gute? Twababwira ngo icyita rusange kizaregwa abo bantu bose bahoze ku ngoma ya Paul Kagame ni kiringi mashini. Kandi igishimishije ni uko iryo jambo ryazanywe n'umwe mu generali muri kiringi mashini, waje no kwemeza ko Paul Kagame ariwe wayizanye, kuko ngo aje yababwiye ngo mu training abasirikare babe kiringi mashini, aho bazajya banyura hose bazajya bica igihumeka cyose. Banyarwanda mwabonye ko birirwemo bitangira gutegurwa, abantu bose bagize ubwicanyi, ubugome bwakorewe Abanyarwanda bazaregwa kuba bari bamwe mu bagize kiringi mashini. Banyarwanda mwitekerezeho, basirikare mudafite amaraso ku ntoki mwitekerezeho, nawe yabifubaga na by'abadepite n'abasenateri n'abantu by'abana abandi bose mutegereze. Ako icyunzi cyo ni uko insinzi turimo turayikomaho imitwe y'intoki. Banyarwanda mwihangane, mwihangane, turimo turabibona bizi, ntabwo ibi byose birimo kuza gutyo gusa. Reka icyunzi cyo ni uko ubutegetsi bwa Paul Kagame buri mu marembera, buri mu mayira abiri. Banyarwanda mutekereze, naho izo abo twita indatwa muzireke, hari igihe kizagera bakaruswa ibyo byose bambuye rubanda, aho kugira ngo bazamure ubuhinzi kigurira amadege, aho kugira ngo bazamure ubuvuzi bakohereza abana babo kugura amazu, aho kugira ngo bazamure ireme ry'uburezi bakohereza abana babo kwiga za universite na primaire muri Amerika mu mashuri ahenze, mu gihugu nk'u Rwanda. Banyarwanda
mwitekerezeho, mumenye ko mwe tugomba gukurikira ngo mushobora gutora. Nanone mumenye ko ari wowe wafashe biliyoni mu 5,500 z'umwenda tubereyemo banki y'isi yose n'ahandi hose bajya gufata inguzanyo. Igihugu cyacu cyaragurishijwe, ingagi zaragurishijwe, parike y'Akagera yaragurishijwe, parike ya Nyungwe yaragurishijwe, n'abanyarwanda baragurishijwe. Kubera ko iyo misoro bashyiraho mutagira ngo mwemo murishyura imyenda Kagame na sisitemu bafashe, naho bazaba badahari mwe muzasigara mwishyura. Banyarwanda mucane ku maso muhaguruke. Aba bantu bari hejuru y'imyaka 30 bagumye gutangira gutekereza ko imyenda ya Paul Kagame izishyurwa n'abuzukuru bacu. Twagombye gutangira gutegura ejo hazaza h'abuzukuru bacu. Niyo mpamvu n'urubyiruko rwo muri Kenya rwahagurutse kugira ngo bahagarike ubwo bugome butegetsi bugushyira ku baturage. Namwe Banyarwanda mwitekerezeho, u Rwanda uyu munsi rufite ideni rya biliyoni 5,500 mu gihe bajeti y'igihugu ari biliyoni 2,400. Ni ukuvuga ko ideni riruta kure bije igihugu. Ibi mugomba kujya mubimenya. Nimwe muzayishyura. Kagame indege yaraguze, abana yaguriye amazu hose, za Canada, za Amerika, bo bakabare bose baraguze amazu bayakwirakwiza ahantu hose. Ibifaranga barafashe mu miliyoni 100,000,000 y'amadolari bagenda bashyira mu mabanki atandukanye. Mwebwe mugura aho ngaho ubona iyo bapfa mu rugamba barimo, ariko imiryango yabo n'ababakomokaho barangije kubasevingira mu mafaranga yakagombye kuba yari yarabubatse akazamura imirimo, uyu kuri ubukonura imirimo. Aka bantu bakaba barafashe nk'abaslave. Reka mbanze mbabwire Banyarwanda, ibintu ni bibiri. Murahaguruka duharanire uburenganzira bwacu, cyangwa mwemere kuba abasilave, muba abagaragu, muba abacakara, muzabyara abacakara, nabo bazabyara abacakara. Banyarwanda mubitekerezo. Murakoze cyane. Mwe kumwe nanjye Francois mutuyemo ubuyobozi bwa radiyo umwe, nkoze ikiganiro ndakaye cyane kubera ko mvuga ngo abandi bana, ariko ntarirarenga. Ndakeka ko Banyarwanda mukomeze mwitekerezeho, ibyo ubwo wamushyire ku ruhande, mumenye ko igihugu kitagurwa amafaranga, igihugu kigurwa amaraso. Ibyo bababeshya rero ngo ni ibitangaza, ntawe utava amaraso, kandi ikibazo ntabwo ari ugupfa. Ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntihazagire umuntu uryibuka. Kandi aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intare umunsi umwe, aho kuba imbwa waba imva. Murakoze.